Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, tunejejwe muri iki gitondo yuko Imana yaturinze, yuko Imana yakurinze, ni umunsi mwiza Imana iduhaye, mbifurije amahoro y'Imana, mugire icyumweru cyiza, kandi Uwiteka akomeze abiteho, haleluya. Tumaze igihe kinini tuvuga ijambo ry'Imana, tumaze igihe kinini twumva ijambo ry'Imana, ariko rimwe na rimwe hari igihe abantu baryumva ntibakore puratike, ntumve icyo rivuga, ariko ndagusaba kugira ngo ijambo ry'Imana ni ijambo rihindura ubuzima, ni ijambo rikiza, ni ijambo rikora kandi rigakora imirimo n'ibitangaza. Imana ishimwe. Rero ndagusaba kugira ngo ujye uha agaciro ijambo ry'Imana. Imana ishimwe, haleluya. Mbashimiye uburyo rero mudukurikirana kuri Dufite Imana TV, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Mbashimiye uburyo mubana natwe, kandi ni ukuri Data wo mu ijuru abiteho aho muherereye hose, abaherereye muri South Africa Imana ibahe umugisha, abaherereye muri Amerika Imana ibahe umugisha, abaherereye Australia Imana ibahe umugisha, abaherereye muri Canada Imana ibahe umugisha. Mwebwe mudukurikirana tubifurije amahoro y'Imana abe mu buzima bwanyu, ku miryango yanyu, ku bana banyu. Reka dushime Imana. Mana yacu, Mana ikomeye, turagushimiye kubw'umugambi wawe mwiza ufite ku bantu bawe, wiremeye mu bise by'amaraso yawe. Reka urinde ubuzima bwabo, reka ubagirire neza. Reka Mana, uku kwezi turiho dusoza binjire mu kwezi binjirana nawe. Mana, muri uku kwezi kwa gatandatu ndagusengeye, reka buri wese Mana uzamubeho, ubwiza bwawe buzamurasire, ubwiza bwawe buzamubeho, uburinzi bwawe muri uku kwa gatandatu azakubone nk'Imana, uzamwigaragarize Mana tutaragushika mu kwezi kwa gatandatu. Reka Mana buri wese abone ikimenyetso cy'ibyiza ku buzima bwe. Urakoze Mana, urakoze kuri kumwe nawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Hari ijambo riri muri Yesaya ibice 60, baravuga ngo Yesaya ibice 60 ni ubuhanuzi, ni umuhanuzi Yesaya ibice 60, turasoma no ku murongo wa mbere, avuga ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dore umwijima uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Akira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Imana ishimwe, haleluya. Byuka urabagirane mama, umucyo wawe uraje. Reka nkubwire, hari igihe wabaye ubona uri mu gihe cy'umwijima, uri mu icuraburindi, uri mu bintu bidafatika, ariko ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo byuka. Ahantu maze igihe kinini uryamye, habyuke kuko umucyo w'Uwiteka urakurasiye. Umucyo iyo wakurase w'Uwiteka ubasha kubona, ubasha kugera mu byawe, ubasha kugera mu masezerano. Imana ishimwe. Umucyo wawe papa uraje. Iyo umucyo wakurasiye papa, Imana ishimwe, abagusuzuguraga batangira kukubaha. Iyo umucyo wawe waje mama, abagusuzuguraga n'abagupingaga n'abakuvugiraga mu rwongorerano, Imana ishimwe, bisubiranamo bakavuga ngo Imana yasenze imugiriye neza. Imana ishimwe, haleluya. Ijambo ry'Imana ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, ngo kandi Imana ishimwe, haleluya, haleluya, ngo kandi ngo ubwiza bw'Uwiteka burakurasiye. Amen. Nkwifurije amahoro y'Imana. Reka ubwiza bw'Uwiteka bukurasire papa, reka ubwiza bw'Uwiteka bukurasire wa mukobwa we, reka ubwiza bw'Uwiteka bukurasire wa musore we. Ubwiza bw'Uwiteka nibukurasire, abantu barakubona. Ubwiza bw'Uwiteka nibukurasira mama, abantu haleluya barakugarukira. Ubwiza bw'Uwiteka, ukeneye ubwiza bw'Uwiteka, ndasobanukiwe. Ukeneye ubwiza bw'Uwiteka mama, ukeneye ubwiza bw'Uwiteka mukobwa. Imana ishimwe. Ubwiza bw'Uwiteka nibukurasira wa mukobwa we, urashaka, urarongorwa. Ubwiza bw'Uwiteka nibukurasira wa musore we, igihe umaze Imana ishimwe, hari yindi kava irakuva ku buzima bwawe, irava kuri wowe. Imana ishimwe, kuko ubwiza bw'Uwiteka bwakurasiye. Amen, haleluya. Dushima Imana
kubwiza bw'Uwiteka muri iki cyumweru turiho dusoza bugiye kugendana natwe, bugiye kubana natwe, bugiye kugendana nawe mukobwa, bugiye kugendana nawe mama, bugiye kugendana nawe musore. Imana ishimwe, haleluya. Ngo kandi ngo umwijima, haleluya, ngo abatubaha Imana, abadakora ibyo gukiranuka, ngo umwijima ngo uzatwikira isi, ngo ariko abakiranutsi ngo ubwiza bw'Uwiteka, umucyo w'Uwiteka ngo uzabarasira, uzabana nabo. Imana ishimwe. Reka umucyo w'Uwiteka ukurasire mu kazi kawe, reka umucyo w'Uwiteka ukurasire mu bana bawe, reka umucyo w'Uwiteka ukurasire, haleluya. Imana ishimwe muri wowe, haleluya. Wongere ugire ububyutse, wongere ubane n'Imana. Imana ishimwe. Reka ubwiza bw'Uwiteka bube ku buzima bwawe, reka ubwiza bw'Uwiteka bube mu bana bawe, reka ubwiza bw'Uwiteka bube ku mugabo wawe, reka ubwiza bw'Uwiteka, haleluya, bube mu kazi kawe. Imana ishimwe, haleluya. Imana ishimwe, haleluya. Imana ivuganye nawe ngo byuka urabagirane, ngo kuko umucyo wawe uje, haleluya. Ugiye kurabagirana, ugiye kurabagirana. Abantu bagiye guhindura amagambo, abantu bagiye kubona ko hari ibyo Imana ikoze ku buzima bwawe. Imana ishimwe, haleluya. Abantu bagiye kubona Imana wasenze, haleluya, kuko umucyo wawe uje, kuko ubwiza bw'Uwiteka bukurasiye. Ugiye gushima Imana. Reka dushime Imana muri iki gitondo ko Imana ibanye nawe. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye kubw'uyu mumama, kuko ubwiza bw'Uwiteka bumurasiye. Ndagushimiye papa, haleluya, kubw'Uwiteka. Ndagushimiye ko umucyo n'ubwiza bw'Uwiteka burasiye umukobwa, burasiye umupapa. Agiye kongera kukubona, agiye kongera kubona ineza yawe, agiye kubona ubutware bwawe. Ugiye kugendana nawe, kuko umwijima ukuweho, kuko umwijima uvanyweho. Haleluya. Urakoze papa, urakoze kuri kumwe nawe. Reka uyu munsi umuhe umugisha Mana, reka uyu munsi umwigaragarize, reka uyu munsi ibyamuhigaga bikurwe, yongera kubone mu izina rya Yesu Kristo, amen.